nkomeza kubwira abanyarwanda gukomera muri ibihe turimo bitoroshye byo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Ahangaha rero ndi kumwe n'umutumirwa araza kubibwira kugira tuganire cyangwa se twibutse bimwe mu bihe bikomeye yaciyemo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Mwiriwe neza? Mwiriwe. Urakomeye? Ndakomeye nta kibazo. Yitwa? Njyewe nitwa Mihigo Salim, ariko nkaba narinzwi ku izina bita Kamba mbere ya Jenoside. Ni wa mbere witwaga Kamba? Ariko ubu ngubu bakwita Salim. Nitwa Mihigo Salim. So Mihigo, wambwiye uti nshaka ko tuganira nkaganiriza abantu inzira y'umusaraba cyangwa se urugendo rubabaje naciyemo kitari rworoshye cyane. Nanjye rero mbona nakubwiye nti tubwire noneho ku munsi wa mbere Jenoside itangira Mihigo Salim yari he, byaje kugenda gute kugera aze kurokoka tuba twicaranye uwo munsi? Ni ukuvuga ngo ubu ngubu mfite imyaka 41, wenda abantu bize muramfasha ku mibare. Turakora 30, wafite imyaka 11 muri Jenoside. Ubwo urumva nari mfite 11, ariko muri make bijya gutangira iwacu mu karere ka Huye, umurenge wa Ngoma, sekiteri ya Matyazo. Mu mujyi hariya Matyazo ndahabona? Hariya mu Matyazo. Ubwo twebwe kuko ahantu twari dutuye inzu yacu yari ku muhanda uyu nguyu uturuka muri Nyaruguru ukomeza ujya mu mujyi, twajyaga kubona tukabona, urabona ko iyo uhagaze hariya mu Matyazo uba ureba za Runga hakurya za Rukiro, twajyaga tubona, twatangiye tubona abantu abaturage baza bahunga bava muri za Nyaruguru kuri ya misozi baca mu rugo bikoreye bahunga, ariko nta habari dufite, ahubwo tukajya dushungera tuvuga reba impunzi reba impunzi, bombi tutazi ko ibyo bari guhunga natwe bigomba kutugeraho. Ubwo ndabyibuka nibwo hari mu Matyazo hari aka dispenseri, niba uhazi hari dispenseri ihaba mu santere. Ubwo impunzi zose izo twabonaga zatambukaga zazaga arimo zijya. Nubwo ibintu byaje gukomera kuko twajyaga tubona noneho hakurya za Runga inzu zishya utuzu badutwika, tubona abantu bahunga nyine umuntu abona ari ibintu bisanzwe. Nibwo byaje kutugeraho noneho batangira kwica abaturanyi bacu bamwe na bamwe ngo ni Abatutsi. Noneho mu ikubitiro rya mbere kuko jye nabanaga na papa turi babiri mu nzu, ariko ubundi turi abana babiri, mushiki wanjye we yabaga muri Oruferina i Nyanza ngiye mbana na papa. Naranze kujya muri Oruferina abazungu ko mama gipfa, abazungu batwaye mushiki wanjye muri Oruferina, noneho bashaka kutwara abana, bashaka ko nanjye njyamo, ndavuga wapi genda sigara na papa. Nuko ngumana na papa aho ngaho mu Matyazo, Jenoside itangira ari we tubana. Ubu nibwo papa yabonaga ko ibintu byari bikomeye, natwe tujya hehe duhungira ahandi muri ya dispenseri irimo ba bandi nakubwiraga bazaga bavuye za Runga za Nyaruguru binjiramo. Dispenseri iragenda iruzura kabisa natwe turimo, ariko murimo kirumva n'inzu yo mu rugo twayirebaga nkaho yingire ko twari twahunze ibintu byakomeye. Noneho interahamwe umunsi umwe ziza kuza kudutera aho ngaho kuri dispenseri. Noneho abantu bari baribo bagerageza kwirwanaho, interahamwe bwa mbere ziragenda, ariko mu kugenda zigenda zigiye zigarukana n'abasirikare remix, ariko ntabwo zahise zigaruka. Iyo ntambara ya mbere yo ku manywa yabaye ndabyibuka, byageze nijoro njyewe papa ahita amfata duhita dusimbuka senyenge tuvamo aho ngaho muri dispenseri turagenda. Hari nijoro ndabyibuka hari umugabo witaga Gakende w'interahamwe twari duturanye, bamwitaga Gakende. Abantu buriya bashobora kuba bakurikirana n'iki kiganiro bo muri biriya bice barita babyumva neza banabibona kuko baranabaranze. Ubwo umuntu uyu nteramwe bitaga Gakende twari duturanye, ariko yari inshuti ya papa, ibiramubwiye iti
ndagusigaranira umwana ariko wowe urikoca uragenda ushakisha ikintu wihisha ubwo nge nsigara kwa gakende papa aragende ubwo papa yajyaga yirirwa mu misozi ya zampare na za hehe iryo ngiyo gye sinari nahazi kuko amaso yanjye yagarukiraga nk'umuntu wari umwana nari ntaratangira kumenya iyo zampare na za hehe wenda kuhagera ariko mu mazi uno byagira nijoro papa gakururinga akaza kundeba hahandi kwa gakende yansize kugira ngo arebe ko ndamahoro agasanga ndahari akende yubu yajyaga no kwiyicira abantu bisanzwe akagaruka gataha afite umupanga uriho amaraso kanabegeka naho ngaho ndi no kureba wowe yakomeje gucumbika yewe yara no gusaba aho kuko buri munsi yazanaga za matera panga apanga matera naryamagaho zageraga ku mabati ariko yatekaga na restaurant nyine abantu bari babiza aho ngaho ngiye mpishe ariko akajya mu kazi kwica abandi noneho bigeze hagati ari ukuntu baje kuvuga ngo ihumure urumva ngo ihumure ngo nta bantu ngo bari bwongere kwicwa tubiye inyuma gato igihe twasimbukaga na papa tuvuye muri ya dispenseri baragarutse muri iryo joro ryose n'abasirikare noneho na zanterahamwe abantu bose bari muri dispenseri twasizemo bose barabica bamaze gutoroka mugiye interahamwe n'abasirikare baragaruka bahita bawizidorowinga baraza bahita babica gusa harimo bake basigaye bake bo mu matyazo twagiye tunabonana na nyuma ya jenoside nuko ubwo ngiye ngoma kwa gakenda aho ngaho akaguma yihisha aho ngaho mu misozi kubyuma noneho bavuze ngo ihumure ngiye nabaga mu nzu kwa gakenda sinasohokaga nibwo papa yavuye muri ya misozi araza ngo nawe yari yabyumvise amakuru aramfata kwa gakende tujya mu nzu kuko n'ubundi inzu yacu yari irimo ahangaha iteganye niyo kwa gakende nk'uko ureba kuri ziriya ndabona n'iki giti eba umusa twaranatetse icyo gihe ndabyibuka tujya mu nzu turaryama saa kumi n'ebyiri saa moya saa mbiri zagejeje kugeza saa tatu igitero kiza mu rugo iwacu bamena urugi bari kubita urugi rw'imbere icyo gihe kuri uwo munsi mutetse kuri uwo munsi bavuze ngo ihumure papa ariwe yavuye kwihisha mu mashyamba araza mfata kwa gakende tujya mu rugo noneho nibwo mu ijoro twaryamye bavuga ngo ni abatutsi ngo bongera kwicwa ngo rwose ngo ni ukwiyunga nyine batera ibipindi kugira ngo abantu bagere gute bagaruke iwacu nuko tujya mu nzu bigeje nko mu saa tatu za nijoro baraza twumva urugi bararumerye ni ukurumena ubwo papa ahita amfata tujya mu kindi cyumba ariko njye mpita njyamo anshyira munsi y'ameza ahantu nk'ahantu gutya we yegamye mu nguni hariya ubundi papa wanjye bamwitaga Mihigo Anastase cyangwa se Hero ni ryo zina yari azwiho yari umusiporutifu hariya baramuzi tugiye kubona tubona bahise bahagarara mu cyumba n'ibitoroshi binini cyane bimurika muri cya cyumba turimo nene yari amwiza hari izo bita muri za jambi bari abaturanye nyine bitana ngo niba bari n'ababazi b'inka ngo ni ba rufunsi bamwe babakatina za burundu bari hariya muri gereza ya Karubanda bati wiheruti gusohoka papa aguma muri iriya nguni bari bamuzi yari nk'umusazi yajyaga n'abakubita na mbere fosa ntabwo bagombaga ni mpamvu bamaze iminota bahanganye ni uko bari bazi ko byari byose agomba no gupfa n'undi muntu nawe baterabwira ati genda pfira mu nzu yanjye nari ndi nk'umunsi yameze nk'ahariya ndi kubireba ati ngewe ni ahantu ngenda pfira mu nzu yanjye ikigabo kimwe cy'igiterahamwe bakitaga ngo ni kinyabari cyo muri karitsiye ko bajyaga bakiyita undi kuntu cya bisitoroshi munsi y'ameza kiba kirambuye kiba kimfashe akaboko bati dore na ka kanyendaro kiwe ngaka ahantu kari
ubu nibwo papa yese yemera gusohora mureke dusohoke tugende ngiye na papa adushorera imbere nk'abantu nk'icyata baradushorera imbere turi kumwe buriki imbere nijoro mu masayi muri ayo masaha nyine baje kumenuruka ubwo nibwo bahise batujyana ahantu bita hariya urabona hariya mu Matyazo wambwiye ko uhazi kari agahanda ukita akazamuka itonga hariya baparika n'amamoto none hepfo yaho hari akabari k'umugabo bitaga ngo Nerive mayoroka kera sinzi niba ari ubucyacyo babumbira iya umanuka ushaka kuzamura nko mu rurembo hari ahantu hari icyo bo rero bagenga bahita ngo ni muri bisi Kimihira ubwo niho batujyanye na papa tugeze kuri cya cyobo papa aragundaguranye nabo cyane ahera abafasha wa wundi wari umfite aramushikanura batangira kurwana ubwo nibwo ngiye wa wundi yahitaga ndekura muri iryo joro mbo mukundekura papa baratangira baramutemura ariko muri uko kumutemagura akimara kunyamburungu wari umfashe barwana nahise ngiye ndenga ndagenda subira ahandi kwa Gakende muri iryo joro subiye kwa Gakende umugore waranyirukanye none ahita mbwira kuko bumvishe papa ataka kuko ni hafi yaho bamutemagura yarateka kuko nanjye yatatse ndyumva ngeze aho ngaho andi bari baramishe kwa Gakende Gakende sinaha musanga amasanga umugore we umugore we ati wapi ati ntabwo wagaruka aha ngaha ati kwenda tugenda ujye gushaka ahantu ahandi wihisha ndavuze rero ndabigenze gute kuko n'ahandi hantu nzi bangiye ahantu umugabo twari duturanye wundi nanone bitaga Asumani nawe yari afite resitora ndagenda ngo ndyama mu furu arira arasohotse muri iryo joro araza nanyaraho aje kunyara nijoro ko buri muntu wese nayo inangiye kumutinya kumva ko ari bunyice igihe papa yari amaze kumwica muri iryo joro ngarutse hahandi nyine bari barampishe kwa yanira hamwe nakubwiye ko umugore we yahise anyirukana ajya kurara aho ngaho mu ifuru bugacya mu gitondo none imvura yaragwaga ndagenda njya ku wundi muturanyi ahantu bahitaga ngo ni kwa Wudiya ubu ngubu harimo abana baho bahaba n'abakecuru bamwe na bamwe barahaba abo bakecuru nabo barafasha ariko ntabwo bahigwaga bari abahutu barahamisha kuko bari baziranye no mu rugo nyine na papa na mbere barahamisha noneho nabo biza kugeraho barambwira ngo ariko nabo ntabwo bafata telefone nabo ntabwo ndi kubarenganya kubera ko intera amwe zagezeho ziravuga zikajya zivuga ngo n'umunsi turajya gusaka bamenye bari baravuze ahari abandi bantu bica turajya gusaka mu gice cy'itunga abahutu bacumbikiye abatutsi nitubasaba tubasangana turabica bati n'umunsi nibo bari gusaka itunga ejo bazasaka kuri kote yo mu rurembo iyo niba birakomeye handi bamishaga bati rero bati kamba ataha kugira ngo bakwicaraga natwe twice bati uzajya ureba genda uzajya ureba ahantu wihisha batari ko wenda n'uzajya uprofita ukuntu ukagera hano ti ku biryo uzajya urya ndumva baramishe nk'iminsi itatu wenda bo kubera kuri na kera rigi batanabyibuka ariko gisi nabyibagirwa muri urwo rugo nta muntu wicaga bari abamama babagamo nta muntu bicaga kuko n'ubu barahari kuko mu Matyazo ntabwo wabaga warisha umuntu ngo baguhe nta muntu bigeze bahereza none ubwo nibwo aho ngaho bambwiye ngo ningende ndebe ahantu nihisha n'imbeho imaze kunyica kubera gutinda mu nzu wandasohotse nicara ku kazuba ndi kota akazuba nko masaha yine none mbona nari ikibazo rwose mbona ni abantu bari gutambuka ndavuga he hari mu bintu byararangiye bapfuwe none cya kigabo kimwe cyamfashe kisohora na papa babajya kubwo bicaga papa nicyo cyahise gitambuka aho ngaho kiri kumwe n'ibindi bigabo baba bafite ibipanga by'ibice babarambonye none sasa nicaye ni kuri ka kabarasa muri kumva ukorera akagingi ngo ntikapfanye na sera baba barongeye barapfa baramanukanye ti kuri yaba iri hahandi muri ya santire muri ya rawundi
zanga bahicaje abandi bana baturutse za nyaruguru bamwe babatemaguye nyindi bahabye none ndabireba hari nko masaha 11 gutyo bategereje saa 12 ngo bajye twica kuko n'ubundi hano bari kudutani handi biciye papa neza kuko n'ubundi niyo direction twari turimo ngo nuko ndicara turicara dutegereje ko batujyana aho ngaho muri bisi kinihira noneho hari umugabo bita kwahisha munda nabo bari intera hamwe aho nkubwire rega inzu zacu zari zigeranye metero nyinshi zari eshanesha banga bicu mwari abaturanyi aho kwahisha munda umugabo bita yisha munda twari duturanye muri intera hamwe yari afite umugore bita Jane munini hano umukobwa umenya ari no mukobwa munini ngo yari no mu rukore kera akageza aho ngaho kuri bariyeri nubona ari kujya afatamo abana abajyana kugiye ko nari muzi nabwira Jane igiye wankuya arabyanga kuri ya bariyeri hakaba hari umutipe bayicajeho bita Gatoto Toto papa we yari umupolisi wo kwa Habyarimana ariko mama we yari umututsi yari n'umuganga urumva none yari afite murumuna we bitaga Fisi wabyarwaga utarabyarwaga na papa we ubwo urabyumva ko ari abana babiri bahuje bahuje nyina noneho ubwo interahamwe ziraza gutya zibazishe wa mu mama zica ubwo ni nyina w'ututu zica n'uwo murumuna we ni umututsi Toto arasigara kubera ko papa we babamuzi ko yari umupolisi nyine wo kwa Habyarimana urumva waravuga ati ni umuntu nta kibazo none reba gufata umuntu nk'uwo nguwo ubugoma bafite mwiciye mama we na petit frere we bakagureka ngo parika hano kuri bariyeri urumva mesha ufite ni ukuri ahajya nk'ipupe ariko urumva nawe mesha uba ufite Toto niwe twarebanye kuko nyine yari ananzi sinzi ukuntu waje akamodoka ka gisirikare bakazubariraho interahamwe ziragenda none ututu amwumvise gutya akankubita sinyare ninguruke narengeje akaguru kuri ya burudire ndongera n'ubundi nca muri ya nzira handi biciye papa ndongera ndirukanka ndagenda bwa amaherezo y'abavana n'ubundi bwo kuko n'ubundi zari zageze yarangiye barangiye ndavuga none ndabigenza gute kahantu hose bari bubonye nigira inama yo kujya mu mujyi ushorera inzira mwavuga ari wenda ningira ahantu batanzi nta kibazo naragiye uwisha mu nda igikobwa cyiwe cyari neramwe nakikubwiye icyo cyajane cyajyanaga abana ngiye nari nzi ko kiri kuba kiza kumbi cyari cyajyaga kubica kubera ko cyaranafunzwe nyuma muri gacaca gukina kiranapfa none uwo musaza nawe yisha mu nda na n'ubu iwabo mu rugo rwe baracyakuramo imibiri ubu ngubu ureba igihe turimo ndumva nta mwaka ushize batakuye abantu barenga ijana bimbera imbogamizi no kuzagera mu mujyi kubera ko iwabo n'icyo gisaza hari bariyeri kandi ariko kayira gakomeza ingoma urahabona muhagana uganda k'igitega gakomeza kajya ingoma n'akajya mu mujyi none ugiye akajya mu mujyi hari aho bariyeri ebyiri kandi ndavuga turaturanye baranze ndabigenza gute niba nko kwiyahura zamukiramo hagati mu isoko ndazamuka mu bintu by'ibitovutovu ngo ako kandi gahanda aho bita kuri arete kandi imbere yaho naho hari bariyeri ya gisirikare y'ingoma none ndabigenza gute ariko ibintu nakoraga byose ni nk'imana bimurishaga sinzi ukuntu nabonye umubyeyi uri kwigendera agiye mu mujyi w'umumama arenze bariyeri agiye none nanjye ngenda nirukanka umusirikare aranahamagarika ngo uri gukore se akanyenzira ngo wowe rwanda ngo wowe ngo wakeneye ngo ugaruka ndakomeza ndi kumwe na mama mwereka wa wa muguru uri imbere ndi kumwe na mama rasis ndakomeza ndirukanka ndahareye ndakugendeye kubw'amahirwe ngeze mu mujyi niba uhazi kuri bariya burigade yari iri si uhabona ahangaha se ahagije wasake hari ku murenge wa ngoma uriya murenge wa ngoma wari uri nagize amahirwe wari uri impunzi nk'ibihumbi bigeze nko muri bingahe mba mbonye ahantu hari abantu benshi ndavuga ahinga nzengemo ndagenda njyamo ndaryama umunsi wa mbere ninyaga mu nda ndavuga nti
Inga tujye kwiryamira kuri riya duka hari ni duka rihegereye. Wenda ndi nibaza kwica abantu. Ngenda bandi kuri riya duka. Kumbi ndyamye mu nzira ya patrol y'abasirikare babo aho bari bupuringire barababagara muri brigade. Yageze nko masaha 5 bakansanga kuri rwa rubaraza. Ati "Dore zizanye ndi zirimo ziravamo ziravamo munani mu nkambi." Arafata banjyana n'andi munani muri brigade. Bankubita inkoni barankubita. Uburyo hari uwari uri kuvuga ngo bajye kubona ngo umucubi inyuma mu gikari hari habagamo ibifose by'ibiwese. Noneho ngize amahirwe mbonaje umuyobozi wabo ati "Iyi nyenzi muyihorere isubire muzaze muri ziriya tubazapfira rimwe." Abivuga numva ubwo mba ngiye avuga ariko ibyo byose ntabwo ndongera kugira gute ndongera gusohoka. Inkambi ntibyateye kabiri haba hajemo amabisi. Amabisi abura dupakiye numba za hantu yatujyanye gusa bisi ibirometero agendaga bikeya ngereranije n'ubu ngubu yari nka 15. Niba barayita numvaga nibavuga ngo niba barayitaga Inyange. Niba ari Inyange yahe kuko urumva ni bisi zaje hariya ku murenge tujyamo ziratujyana ahantu mu giturage kumi ni ahantu bashaka bari barapanze kuzajya batwicira mu biturage habaga n'abaturage twihatuna habari ngo ziri kuduhungisha. Bisi ya mbere iragenda nari nyirimo bagenda interahamwe ziba ziraje nta kintu zifite ziratubwira ziti rwose ti bantu bacu ti muri abavandimwe ti burati twasanze ngo ari abazungu badushutse ti rwose ti nta n'ikibazo ti ahubwo ti muze twongere dushaka ukuntu tuba hamwe gutyo ti turabizi iwanyu barabamaze nta n'ikintu mugira ti amaganya tubona ari abantu beza. Yagiye kugera mu nko masaha 12 n'igice zari mugoroba baturuka ruguru mu masaka bavuze induru ngo mushyireho ibiti mu nzira mutambikamo mubariye mu nzira bagote nyine. Abana baje bapanuka kuko bagota njyewe n'abandi bana babiri twari batatu dufata inzira twiturirukanka ya nzira bisi yaje y'igitaka cyose nituzi ngo ahandi hehe bimeze gute kandi bariri twatambukaga by'ibinyiri turi mu modoka zabaga zirenze nk'igihumbi urumva kuko bari bazaho tugiye rero n'izabo nta kibazo bagomba kuba bafite. Ariko nuri bazaza twebwe turi kugaruka n'amaguru turi kuza muri izo nzira nani gutuzi ngo ni hehe utekereze ibisobanuro wasobanura kandi ari ngombwa nguce kuri za bariyeri ugere mu mujyi. Ibana twararenze kuko ibiti barangije kubitambika mu mayira kugira ngo atagire umuntu wirukanka ibintu ngubwira ewa abantu tukivaho ngaho bose bahise babarangiza ndakubwira n'uburyo nabibonyemo kuko twagezeho n'ababana turatandukana ariko tukajya tugenda tubeshya bariyeri tuti rero ati mwabyanamwe muri ibyahe ariko tibibona ubwana n'ubunyenzi kabeshya tuti sasa rero ariko ni ibintu twari twumvikanyeho tuti twebwe twari turi muri iriya modoka twazanye na ba mama ku isoko tubonye abantu bagiye mu modoka tujya mu modoka tuzi ko ari umunyenga none tugeze aho tugeze dusanze babana ari abatutsi turabasobanuri twebwe baraturetse yamana ikadukingira tukanarara naho ngaho naho mu mirenge yaho bakanatugaburira tugakomeza tukagenda. Niba ari muri rango ahantu natandukaniye n'aba bapeti ngiye mu mujyi ndimo ndahareba nka gutya ubwo nizatumba ni muri ziriya nce zatumba ngiye mu mujyi ndimo ndahareba nka gutya bariyeri ya nyuma nari nsigaje niho nasanze umusirikare afite pisto ahagaranye n'umukobwa aho ngaho n'interahamwe ari kuri bariyeri rero wagira ngo ubunyenzi bwagaragaraga kuko barambonaga bagahita bavuga bati "Yee bati karasa akagitsi naba ndi no mu bantu mu bandi ebana ubwo interahamwe bati bati reka reka mbeshya ibyo ngibyo noneho biranga yanga gufata bati reka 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 tubaha umusenzi uti wowe uti urumve banzanye inkoni nk'umuba barankubise uburyo ijisho ryese ringana gutya barankubita inkoni mucanga nyikomenya barashaka kugitisha inkoni aho ako kanya ahita haza indi bisi igiye hahandi mvuye bati dore za nyenzi muri kujyana ziri guturuka ziri kugaruka
barongera bashira muri ya bisi subira ha handi aha ni sene twageze dusanga filime ari passe za muzi zose bazirangije ati wagarututi ngiye nago nigeze mva muri bisi urabona zira bisi za onatracome zari zifite ahantu bita ngo ni mu gikoni hari inyuma hari hari mushitingi shitingi umbaza ukuntu kandi jishoranga nako cyo sinabona ngenda ngenda nyiryama muri ya shitingi abantu bose bava mu bonine ramwe ziraza ziyagarara muri bisi zireba ku muntu bizibona nabana nabantu bakiri mu barongera barafunga ngendongera ndagaruka mu mujyi bisi ziparikara ku murengera none ku murenge ntugiyewe naviriye muri bisi nijoro ndakororinga ndongera nkora zagara mu mujyi hariya ndavuga ntabwo nzongera kujya ahantu hari impunzi abawe numva nyine ahubwo no kwegera umuntu ari ikibazo ubwo nibwo nagiye mu isoko yo mu mujyi hari umugabo witaga pasiteri baduturanye ariko bakunda kumwita ruvuga bibi yacuruzaga n'imyenda nibwo twabonanye aho ngaho arambwira ati si kamba bite ntabwo yanti ni sawa ashize akanya ubita urufunsi urufunsi wo wundi nabuze mubwira wine yarambwe n'ubufunzi kuri burundu ahita aza ngo sinzi baramubwiye ngo ndimo ndazerera mu mujyi ngo mpangamahanga kandi bakibaza ukuntu banyicanye na papa ubundi bikabashobera aza kumiga mu mujyi aje kumiga mu mujyi uwo mugabo pasiteri niwe mbwiti urufunsi dore arimo araguhiga gira ushaka ukuntu uva mu nzira bw'amahirwe ndakugendera ubundi arahandi bitaga kwa Kanyangara munsi y'isoko mu Rwabayanga ndumva hose hasi kwa Kanyangara hari umumama wacuruzaga inzoga wacuruzaga y'akabari ariko nayo yaraziranye na papa umumama aramfata mbonye mpangamanga ndizagara aramfata anshyira mu kabari we arambwira ati uzibeshya ugasohoka ahangaha uzahangayika ubona nubwo abasirikare b'ibicumba b'ibimuga babaga bavuye muri ese niho banyweraga muri iyo bare sinzi ukuntu gashyiga yashyiguira inzana aho ngaho muri sare ntumbaze byari binzanyemo bya bisirikare by'ibicumba birobera biramakinze birandeba bikajya bibwira uriya mugore ngo ariko ngo aka kanyenzi ngo kavuye he wa mugore akababwira ati reka reka uyu mwana ni uwanjye ati ntabwo ari inyenzi uyu mwana ni uwanjye ngo uyu mwana ni uwawe bakabidisikitaho sana ariko kubera ko bahanyweraga yari bosi wabo bakabyihorera akambwira ati kubera iki mubuze kuza ukanga ukongera ukagaruka noneho ndagenda nigumira mu gikari abakozi b'iwe noneho bo muri resitora abatuma kujya kuzana ihene zari ziri harya hepfo hepfo za Rwabayanga urabizi ibitovu byahabaga barashuka ngo tujyane nimba yerekeze ngo tujyane ngo tujye kuzigizana numva kuko ari byo turagiye mu Rwabayanga igihuru byonyine cyari gihari umukozi umwe aho barambwiye ngo icara hasi yanutse no kuri mama aterura ikigwe kingana n'umusozi mureka mu nkice bwo gahambirwa guti ebana none barabipanze neza nabo bagiye kunyica uvuga ngo abakozi bo barabipanze baragushuka barajyana bagiye kunyica ipfiriye umwe ni wese avuga ati mabuja ntabwo twamukira urumva babanditse gutyo ndabyibuka naragiye ngo ndabimubwira ahita avuga ati uyu muntu bazamwica uwetaga njyana mu rugo iwe ingoma aho yabaga anjyanye ingoma aho yabaga ubuca anzana muri uru ferina zo ahantu yanjyanye muri uru ferina urabona no ku petit seminaire aha nyakabaza ko aha ngaha ikinjya group officiel ujya kugana nko ku karubanda eh none ho hariya muri kiriya kigo nicyo cyabagamo impfubyi numbaza ukuntu yangejejemo imbangezemo dukubitayo nk'ibyumweru bibiri interahamwe ariko twarindwaga n'interahamwe aho ngaho aho ngaho two muri icyo kigo n'ubundi interahamwe zabaga ziri ku muryango ziturinze buri joro rya zajyaga ziza zitwara abantu zishaka ariko twari dufite umuyobozi rimwe na rimwe zashakaga kutwica yarazipoweshaga akazihereza nk'amatungo zikarya icyo gihe zikaba zidupowesheje ariko kwa kuzizubaza nibwo inkotanyi zageze gute
zahise zifata Butare ariko nsubiye inyuma gato nkira aho ngaho muri urufirina zaje kudushimuta turi abana bagera nko muri 15 nijoro kuko barazaga bagakatinga ati wowe nabyuka baradutwara batujyana ahantu bajyaga bicira abantu batangira kudutema utangira kudutema hari n'icyo baho ngaho ubwo nibwo umwe yankubise ubuhiri ku kuguru aranavunika bitangwa no muri wa mwuga hari ahantu bigaragara bafashe neza kuko no kuguru hari anabonye yirafoto ni niho bakubise ubuhiri ubuhiri ku kuguru bitangwa ndanakagwira kubera ko karavunitse karavunitse igufa riracika abandi twazanye bose barabatema bose bangoma aho ngaho bangoho nuko ubwo haza gutambuka umugwane umugira neza nyine abo bari banigendeye bazi ko filimi yarangiye nawe yari umurezi wacu yumva ndimo ndataka ankuramo mukunkuramo banzirika ibitambaro mukunzirika ibitambaro mu gitondo nibwo bwakeye inkota nyizigira gute zifata Butare zirimo zirarasa ka rubanda noneho ubwo zazindi zaturindaga tuzibona ku buryo zirimo zirirukanka n'abasirikare bo kwa Byerimana bakuramo imyenda twitwara bibonaga ko hariya kiriya kigo kiri kuri kaburimbo bahunga bagenda none ubwo rero nibwo haje kuza amabisi menshi badupakira harimo n'ibimodoka bya gisirikare ntekereza ko zari inkotanye nibwo zari zigifata ngira ngo igihugu ko Butare bayifashe twebwe izo modoka ziradupakira zitujyana i Burundi ubwo ngenda ndi kajorite twageze i Burundi badushyira muri icyo kigo tuvamo ngo tuba turokotse gutyo Jenoside ariko nyine ubwo gihe nageze i Burundi mpita njya mu bitaro Bujumbura banshyiramo natije ubu rero muri make ubu bumuga naho nabukuye ubwo afite n'urubavu rwabyimbye nariya ku foto buriya urabibona ubu urabyabye ko ni igufa bakubise ry'urubavu rirabyimba kuva ndi umwana n'ubu ni abantu bajya bambwira gusa ngo bizangaruka ngo kera ngo nimara gusaza ariko mba numva ho nta kibazo ntabwo bikurya ntabwo bijya bindi ni urubavu nyine rwabyimbye harya mama wawe we wambwiye ko yapfuye mbere ya papa wawe mama wawe nawe ni meje no sida yapfuye cyangwa yapfuye mu byayo wapi nakubwiye ko mama we yapfuye muri 93 ko hari abantu babikira bakoranaga hariya kuri katedrali Butare harimo n'abazungu noneho we apfuye nibwo bahise bavuga bati se bano bana n'umugabo ko ari batoya arabarera gute bashaka kutujyana muri urufirina yenda avuga wapi ntago nasigavi ubwo nigumira aho ngaho nyine ngo bana na papa ngo mushiki wanjye nawe yaje kurokokera nyine n'umuntu wari uri muri urufirina bagenda zibahererekanye gutyo bimukamuka nawe sinari nzi kabo so muri icyo gihe wowe ubwawe ubona RPF izabafata igihugu wiyumvise icyo gihe cyangwa nabwo ushobora naraketse ahubwo ngira n'ubundi nabwo n'abandi baje kijya wiyumva gute ngiye sinkubeshye uretse no kuvuga ngo RPF n'abasirikare bo kwa Byerimana sinakundaga kubabona ni ukuvuga ngo noneho inkotanyi zose nta n'ubwo nari nazi nk'inkotanyi uretse ko bavugaga inkenzi inkotanyi ngo ziri kuza ngo zifata abantu ngo zibaca amabere ibyo bintu narabyumvaga noneho ngiye wumvaga ngo no mu bihoraho nishaga nabaga ndimo gusenga Imana ngo imbabare simbure n'inkenzi kuko ukuntu zo numvaga bazivuga baba we umvaga ari abagome barenze noneho baravugaga ngo inyenzi ngo zica abagore zirafata abagore ngo zikabaca amabere urumva noneho bakavuga ko zifite n'imirizo none z'ubwo umuntu akubwira ko umuntu afite umurizo akumva ko wari umuntu njye naravugaga nti mana mfashe ninjye mu gihe urusimure n'inyenzi ariko mfashe n'intera mwese zimba nuko nguko nabaga niyemereye ubungubu mihigo ni umugabo ushima Imana unashima inkotanyi kuba zaratubohoye tukaba dutengamaye ijambo wavuga ku nkotanyi baguhaye iminota ibiri ni irihe ijambo navuga ku nkotanyi
buriya arije nabivuga abantu bakavuga bati wenda ati ni ukuzitaka ntaga ari ukuzitaka kubera ko na nyuma yaho nazigiyemo nazigiyemo wabaye umusirikare nabaye umusirikare ntanubwo na kera navuyemo ariko nyine ubwo nagiye nkurwamo n'ibibazo by'ubumuga wabonye nagiye nterwa na jenoside kubera ko igisirikare ni akazi gasaba kuba uri fizikare sizi numva nazigiranye n'iki kabisa ni ugusaba umugisha gusa nk'uko zicunga umutekano w'igihugu cyacu tugakomeza kugira umutekano wuzuye dufatanije nk'abanyarwanda twese ariko inkotanyi n'abantu b'abagabo cyane sari iyo tugeze akenshi nko mu gihe cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi akenshi usanga abantu bagira ibikomere byinshi ugasanga barahahamutse bitewe no kwibuka ibyamubayeho wowe umutima ukomeye wo kuba ubungubu ukomeye udahamukukuwe cyangwa se niba bikubaho sindizi ukurayo sha ntago bimbaho ariko njye nkurikije njye nibyo niboneye gutya live ndi n'umwana bimwe na bimwe nabikubwiye nagiye mbinyuramo n'abantu bica n'abantu mbabona ni numva nyinshi cyane nzibona nanjye nibajije ahantu uriya mutima uva baranishe papa turi kumwe ariko umushiki wanjye wajya ahabuka kandi ntibari kumwe nanjye buriya uriya mutima ndawishakishamo ariko ntakundi nakundi nyine baranavuga ngo onsa sojo wese kumana kabisa so jye ikintu nakubwira rero nakubwira nti komeza ukomere ibyo waciye mu byaha ukomeje kandi ukomeza ube umugabo ushikame tukubwira n'abanyarwanda bose ko ari ugukomeza bakoma muri iki gihe turimo kitoroshye no gushimira ko witabiye ubutumire bwacu kandi tukaganira nakubwira nti komera kandi ukomeze ubane n'Imana imbere ni heza merci beaucoup sari hari umuntu ushaka kukureba akavuga ati nshaka kuza kuri nabonye n'icyemezo cya leta cy'uko utishoboye kuko hari umuntu ushobora kuvuga ati nikundiye mihigo ndagushaka iki ngiki nicyo babajye bampa cyafarije iyi pini ngo niyo kwivurizaho niyo kwivurizaho so nimvana ni ubwira nimero nk'umuntu ushobora kugukunda kuvuga ati nshaka kwifashishiriza salimu babwire nimero yawe ya MTN 0 7 8 0 7 3 40 5 2 iyo ngiyo amazina yiho ni Mihigo Salimu ni Mihigo Salimu okay wakoze cyane sawa